Ubusobanuro bw'izina Alliance. Alliance ni izina rikunze guhabwa cyane abakobwa, ariko kandi rishobora no gukoreshwa ku gitsina gabo. Izina Alliance ni izina rikunze gukoreshwa cyane mu bihugu bikoresha Icyongereza, ariko rero rikaba rikomoka mu Kilatini, rikaba risobanura ubufatanye cyangwa se amasezerano y'imikoranire myiza. Imwe mu migirire n'imico ikunze kuranga umuntu witwa Alliance. Alliance ni umuntu ukunze kuba yuzuye ibyishimo cyangwa se umunezero. Ni umuntu ukunda ibintu byo gukina cyangwa se ibintu bimugaragaza neza mu bandi. Alliance ni umuntu usanga ugira umutima mwiza kandi agakunda no gusabana n'abantu. Alliance ni umuntu bigorana cyane ko yakwiheba cyangwa ngo arengwe n'agahinda gakabije. Alliance ni umuntu uzi kwisobanura cyane, cyane cyane iyo ageze aho biri ngombwa ko agomba kwisobanura. Kabone n'ubwo Alliance yaba yakoze amakosa, rimwe na rimwe aba ashaka gukomeza agaragaza rwa ruhande rwiza rwe. Ibi rero bishobora gutuma abantu bamuyoberwa niba ibyo avuga ari ukuri cyangwa se ibyo agaragaza ariko kuri. Alliance usanga ari umuntu ugira amarangamutima menshi, kandi Alliance ni umuntu uzi gutekereza cyane kuri rwa rwego rwo hejuru. Alliance ni umuntu uzi guhanga udushya, ni wa muntu wicara ahantu akimajina ibintu cyangwa se agatekereza ibintu runaka byabaye. Kimwe mu bintu bikunze kugora cyane Alliance ni ugusanga yarenzwe n'amarangamutima cyangwa se ibitekerezo bimwe byamurenze. Bino bikunze kuvamo amakosa menshi yo kwibeshya cyangwa se guhubuka. Gusa ariko Alliance usanga ari umuntu uzi kwihangana cyane kandi akamenya no gutega amatwi abandi. Alliance ni umuntu ugendera ku murongo cyangwa se ugendera ku byo yatojwe. Rino zina Alliance ni izina ridashingiye ku myemerere cyangwa se ku idini iryo ari ryo ryose. Rino zina Alliance ni izina ryakunze gukoreshwa cyane mu gihugu cya Pakistan ndetse no mu Buhinde. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane kuri rino zina Alliance harimo Alliance Ndiba, wavutse ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'1999, yamenyekanye cyane kubera ibikorwa bya basket. Rero niba witwa Alliance, uzi cyangwa uturanye n'umuntu witwa Alliance, reka nkwifurize kugubwa neza. Ni iby'agaciro cyane gukora subscribe hano. Nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhure ubutaha.